igakama, ariko kuvoma n'ikibido gishobora kumeneka, amazi agatonyanga. Nawe ubwo waba ufite la tête vide sibyo byanyu nakubwiye ngo amagorora abiri yavuye musigarana zero. Cyagenze ubusabusa buruta ubusa buruta ubusabusa. Cyakoze mwavuye muhwanye mwese muri ba George Banete. George ni ati rwose uramenye ntumbyukirize kamere muri uyu mugoroba, navuye gusenga ubu nabaye umwana mwiza. Wabaye umwana mwiza? Wabona wiyambikishije utwumini ngo uri umwana mwiza. Ndi kwiyambara kuko agiye kuva nakwihana, nsigaye nambara rumbiyo. None se wibagiwe ibyo twaciyemo byose ra? Ko wagendaga mu muhanda n'ikariso gusa, none ubu ngo warihanye ngo usigaye ubundi none wowe urabyibuka? None se ubundi reka nkubaze, ubundi wihana izuba ryarakurengeyeho mu buhe buryo? Ibyo nakubwiraga se shanga uyu munsi noneho aho waririye sha, ahantu hatumye ubwo uvuta umenya ni uruhehemure wanditse amateka. Ni uruhehemure wamuginga we, utangiye kumpemura mu cyuno. Batiriwe wakumva ku ijwi yagira ngo ni iry'umuntu ushyitse, uru rumara. Reka ngusetse. Wumva wanjangwe, wumva nkubwire. Hari igihe nari ndi mu rugo. Papa adahari. Sibyo nakubwiraga, sinasi uwo mugore w'umuvunamuheto wamwegera gute kandi batise niyo mpamvu utazigera urenga iyo jye. Ariko usigaye ufureka. Niko niba agiye akajya gukurikirana ibyo ku mugabo nawe wataye urugo, ukavuga uti ibi bintu sinshobora kuzabirebera gutya, nazashiduka bingiza imbwa. Ubwo ugahita wegera nyine ukamusigariraho, ubundi ubwaho utari nyakabwana niwe bati. Buriya nyakabwana imenya indi, none se urumva wamenya gute utari yo wowe? Ubwo si uko niko biregura. Arega dusigaye turisha twese, n'ubundi ibisa birasabirana. Nshake rero kwegira nyiragahitira ngo umbeshye. Oya nyiragahitira wenda tubivane kuri njyewe tubyegeke kuri kuri papa, kugira ngo ibintu bize kugaragara neza nyine hatagira uryamira undi. Ariko wazanyereka sobukwe sha. Sha cyazanyereka mva noneho ubusa n'urwandiko. We utazana ibintu byo gushinyika cyangwa ngo wanike ibyo bikukuri. Data ni munini mubonye wacira amaritiro. Ahubwo wowe utazana ibintu byo kuganira ugira ngo ibyo ndimo ni imizozo. Ndashaka kuzareba so nkareba niba koko iyo nka yikwiriye. Nese uzaba ugiye gukwa data cyangwa uzaba ugiye gukwa mwenyewe? Niyo ariyo waba uri kwibaraguza ibyo bigambo byose ugasanga nawe ni urushishi nkanjye. Ngaho da, sibyo nakubwiraga. Ubona se ni gute waba uri urushishi ukajya gukwa? None se reka nkubwire, ntabwo uzi ko urushishi rwunamisha inzovu? Buze nakunamishije ntari urushishi, baguhenesha burundu bikarangira. None ubwo waba umbaza iki? Ngaho urampaye. Kuva navuka nibwo bwa mbere mbonye umuntu ugerageza kwisegasega igiti. Amazi ntabwo akiri yayandi, urumva? Byihorera ariko ejo bati. Ariko utazankuramo iyo kotse ejo. Ndagukunda cyane buriya, ejo uzaze twumvane imitsi. Reka ndaza nayicyaje, humura. Ndaza nayicyaje, reka nshake hajya ya boro bagura mu isoko icyaza meza buriya igura angahe? Uzabaze se najyaga mbona byamukomereye wenyine akaza azambaza ubusa, usibye ko wa munwa we nari nkusumbanyishije. Noneho ubwo bivuze ngo burya wariye inkoko uri kurya. Nawe wabuze icyo avuga. Nta muginga we. Ubundi iyo byatangiye udadamanga, nushaka ujye uhita ufatanya amenyo. Banza wumve, ariko banza wumve ngo usubize, ujye ureka kwibaraguza. Ngiye kukubwira ngo uvuze ngo wariye inkoko, ugiye kurya n'umushwi. Umushwi si byo, ni ibiki? Wagiye uvuga neza Ikinyarwanda sha bro. Nyamara nkibuze neza, nuko wowe uri kucyumvira muri mofesare. Besha, reka kuvugisha utwo turyo twinica n'ikize tudahoka, ukaburara, ejo ukazabura umwuka ukujyana mu kazi. Kandi umbwiye ngo watetse, ubwo si ubwo ndagira ikihe kibazo? Ubu bunyamase bw'akarobo yogogojemo amazi nibwo wasamiye. Ntacyo ndapfa nk'uwo mugezi, nindangiza nkukumenemo, ubwo biraba bihaniyemo. Ibyo ngibyo rero wabanza ukajya kubibaza none se batiri. Nyine ubwo ngubwo gahunda ni iyi. Ese ubwo ndongera gusubiramo ko wambwiye byarangiye, ko niteguye kurya kuza kuhinga uwo murima, ikindi ni iki? Umva kabisa, noneho ejo nushaka uzanyura ahantu bacuruza akanyanga. Noneho mbanze ariko nashaka ahantu bacuruza akanyanga, nkashaka n'intuza n'umuhini. Ahubwo se watangiye igenda uyu munsi kugira ngo ejo uzamugereho kare? Uwo rero burasaza yikuruza mu nzira. Noneho nabonye n'umumama. Rero uyu munsi uri kugenda. Nabonye n'umumama mwana, ariko mwana dufite n'umugisha. Nabonye umumama, niba nzamugira umugore wa so. Mama wa Samweli. Tuze tuwababariye. Ariko nzakwereka ejo tekinike tuzakora, niba arahari se bya nyabyo. Niko arahari bya nyabyo. Arahari nyine w'umugore, nzabanza mukinishe agende uhuza. Basha. Tuzapfana tujyane mu gitaka cyangwa tujye mu ijuru. Atise ntukavuge ibyo ngibyo, kuko igisasu kiramutse kije nakwihakana, tukamenya ko ari njyewe twatangiye kabisi. Wahita uvuga ati njye nyiragahitira w'irusatirizi ndatashye. Iwanyu ni hehe? Jya iwanyu. Rusatira n'indi uhazi usibye ntabwo isaha mugenzaza, ntabwo nakikubwira kuko yarambwiye ngo nzamumenere ibanga, nzamumenere ibanga kubera yabaga yagiye gucisha. Ubundi se kuri biri hanze? Biri hanze ni nyirabisesa bimeneke, ubwo ngubwo yakugeze mu maboko agucamo aragenda. None se ubundi wawe kubera iki yambitsaga ibanga? Ubu yabonye ku musozi wose nta wundi muntu agomba kubika ibanga usibye njyewe nyiranjajwete. Nawe warabimenye kuri injajwa. None se nyine wakabimenye kuki se watabizi? Kuki umuntu ababwiza ukuri ntimwumve? Arega buriya. Oya rwose ntabwo ari byo. Umva, ari igihe inkoko umushwi uyitanga kubona agaca. Ariko niba wariye inkoko, niba wariye ingurube, niba ibyo shahara wagira ngo wakoze umuntu mu mufuka. Nazakora se muri ayo mabuno yawe tukareba. Oya, ibyo bintu nsubije ntabwo bihuye n'ibyo nkubwiye rwose. Si wowe se ujya ubika amafaranga, bwa budolari uracyabufite? Ndahibaza, wibaza ukuntu uri injajwa. None se ubudolari se atatunze? Ubudolari se wanyu atatunze? Ubudolari uwo muntu uri kugusekera mu bituza atatunze? We nayo umwana w'ejo mu gitondo. We ucheze na mie my man. Urumva? Ubwo wasanga kera bitarakuyobera nyine wararyaga mayoneze. Rero kuri ubu kereka niba nyine uzajya ukora abantu mu mifuka ukayigura abatisi kugira ngo uzarye mayoneze bizakugora. Iriya YouTube yawe kugira ngo izabe monetize baguhembe ujye urya mayoneze, bizagusaba kubira icyuya kivanze n'amaraso. Ntabwo n'icyokere ujya umbiza mu kibuno nacyo kirandembeje kanswe kubira amaraso. Ikintu cyatuma. Zawe ugira ayo masaha numva uvuga. Kereka wenze fufu. Wakwenda wose. Akareka njyewe wahita uhasiga ubuzima ugasanga iyo YouTube yawe birarangiranye cyangwa ikaba monetize wenda ari uhembwa. Umva nzemera ninjiremo ntacyo. Ubwo niba ushaka kuhasiga amagara Ndakubwiye ngo nakwambia hivi nzemera ninjiremo YouTube nzayifunguriramo mo imbere. Nanjye ndakubwiye ngo nyiramukabikabi wa nyirankabari ndakayakabwa katazabikora we gashibutisi. Ewe inkotsa. Inkotsa ni ariko se ntuzabimubwire nyine ko namwogeyeho uburimiro. Ariko buriya nyoko nawe agira amashagaga nk'ayawe. Mama we ukimubona ni uguhita ibisheke bikwaka mu maso ugashashagirana mu matwi ntihahe ikameneka. Ikintu kimbabaje ni uko mama afite inyinya nk'iyawe. Yeshye nose urumva ari muzima nyine, urumva yuzuye umuntu w'umukecuru ufite inyinya aho bitamucanze nyine. Mama shawe ni umusirimu sha, iyo akandagiye baratitira urumva. Niyo mpamvu yabyaye amababa. Uzi ko yaba kuri iyi si haba hariho abantu twese tumeze nkawe, nta muntu wazajya upfa. Nta muntu wazajya upfa, nta n'ubwo Imana yazaduhereza kurimbuka, twese twaba dufite ubugingo. Bivuze ngo rero buriya njyewe ndi muri foromire yujuje ibyangombwa. Icyambwira niba iyo uri mu muhanda uri kugendesha ibirenge si ikirenge ukumva uri gukandagira nk'umuntu wuzuye. Uri agacucu uranyica. Icyanyereka iyo uri muri tuwarete uri kwituma. None se ubundi niwe wabirebaga? Mbese umuntu udashyitse ni gute yituma nk'umuntu muzima? Ndakubaza mbwira. Shabirisore wagira ngo wavukanye ubumuga. Oya n'ubundi narabuvukanye, ariko buriya ikimuga kimenya ikindi. Buriya yo ntago waba waramugaye ngo ubure guhura n'ikimuga ngo mubihurize hamwe. Wowe uritoye unsanze muri tuwarete uje kureba umwoyo wanjye ukuntu wifashe, none utangiye kuvuga ngo cyakunyere kuri muri tuwarete. Niba utari kubyibuka neza ko wabibonye, wongera ukine videwo ya foto yawe wafashe. Mu gihe utari kwibuka n'ibyo wakinnye nsubire, niyo mpamvu nkubwira ngo rwose batisi, niba uri usenga senga, niba ari uraguza araguza, niba ari uwitsiritsire kuko si ubwo usigaye. Izo nzaratsi wampaye zavuye kwa nyoko urajya ngo sinzazibuka. Ntabwo uzi izo nyoko yahaye, nizo zatumye uvuka umeze utyo. Ubundi se yari kuba yagoryamye akabyara umwana ufututse. Ariko nanjye nsengero wakubyaye, umubyeyi wakubyaye buriya koko ntiyarumbije. Oya ririra. Ni nko guhinga umurima, ni nko guhinga umurima ukajya kubona ukabona birumye. Yezu we! Oya ririra so, naho data waha agahinda kamwegekeye kubera kubyara umukobwa w'ikiburaburyo ndahazi. Aha, ibaze umukobwa ungana gutyo utagira uburyo. None ubu ngubu ndimo ndaguhindukiza ugatera imigeri wa nagote. Umva mwana jya usasa neza, urumva ni n'umuntu arakubwira ngo tagaranye utagaranye, kubera ko ni njyewe uzi aho uburyo buri, urumva? Rero ninkubwira ngo reba hirya ujye ureba hirya. Ariko uramutse wumvishe ikijwi uri gutura muri iyi telefone irenda kumeneka mikoro. Ariko Batisi uranyica. Ariko urumva iyo ntare sha. Ejo niwe wagiye ku munzani ngasanga ufite ibiro 28. Ni 28, ariko buriya ibiro ntabwo ari byo byikora. Buriya agasimba kaba gatoya ariko kakagira ute? Nari umugabo ntabwo ihabwa intebe batiri. Nagiye ku munzani nsanga mfite ibiro 20, hajya waruze nimyibutsa na bingahe? Nari umugabo ntihabwa intebe. Ndakubajije nyibutsa ibiro nagize, ahubwo uri kumvangira. Reka nze kubaza Fufu. 25, hajya ni 20, ngira ngo ni 25, ariko se 25 ko nshimye yuko ngiye mfite 25, ko kubyikorera wowe byakunaniye. Ibaze kugira ngo kukuryama kunda iminota 15, utangire ubiri icyunzwe, uhamagare nyoko, uhamagare so, wamuhamagaramo ibiki kandi ibiro ari bikeya. None se nyine si wowe uvuze ko ngewe naravuze ni n'ubundi wapfuye uhagaze, nungwaho uraba ari ukorosora wabyukaga. Nyine niba ibiro ari bikeya wabiraga iki? Kutari inka komeza, kutari inka kuri iyi hene. Turakuzi nyine sigaho, turakuzi wikwiha rubanda. Nabivuga njye rero. Uri agacucu. Ngaho nyumvira aho ubundi buryo wari unyita agacucu, nta kindi gitutsi ugira. Wangiza imbwebwe se bikarangira tukajya duhurira mu ishyamba. Ubwo ntacyo ururuzeba. Ubwo ururuzeba. Wasanga utararogotwa, niyo mpamvu uri kwibaraguza ayo magambo. None se mwana. Ngaho mbe noneho ugiye kuzajya umeka ku nda nabaye umwana wawe. Abana babaheka ku nda, ubwo mbaye umwana ugiye kuzajya umheka ku nda. Akaraka ndamutse nabyaye wowe rwose naba nasutse umwoyo. None se ubwo ukaba ukeka ko uzabyara iki n'ubundi mbona ariyo bisatira bijya. Ubundi se ko ari uko umubyeyi wawe wenda ntamuca intege, ubundi hataniye hehe n'uwabuze mikoro. Sha ubwo tuzahamagaza uwawe n'uwanjye bajye mu cyunamo cya bombi, kubera ko bose bapfushije bahagaze. Uzarebe uwo ubaza ubanze wumve ko ibyo ngibyo ari gushyigikiramo. Ntabwo byo kurinda mbaza kubera ko byose ndabyibonera, igisigaye ni ukubahuza ubundi bakadukorera ubukwe bw'icyunamo. Numva ukuntu uri akantazi. Bati umuntu ajya gukoma wemere sha, utazashaka kumenyera. Bati nyo ngaho reka nyine nkurikirane iby'aka gafu, ubwo ngubwo mu gitondo urazinduka. Ntacyo bucyoza ntaribi. Uzinduke ku buryo Fufu ajya kunyariza nyuma uhicaye. Ntacyo ndazimutwaza. Aho asa usuhuze se nyoko numumbonera umumpera akabizi. Nanjye unsuhurize data bukwe, numbonera amaboko umubwira ati ndagutashya. Ibyo byose nabibabwira kuko amagambo bansubiza yo yatuma uva mu mubiri. Ikibazo yakwica mbere wowe ugapfa utayangejejeho. Hari nyine genda umbwirire utyo se. Nanjye genda umumbwirire, ndabikora nawe ubikore ntacyo, tuzareba uko bizarangira. Sawa Kirisito Yesu akuzwe. Ute wamenye Nyiragahitira. Aribi we karebe. Ijoro ryiza. Ndaza kurota nkuryamyeho ntacyo. Genda.